umva mwana kara urumva cyane ibintu byawe nange sinjye mbyizera kabisa nesireba hano unzanye ubundi sungu ikintu gitumye unzana hano tari burindire ngo uzambwire ejo ni gikimana aha se ubu ngubu ibintu kukuzana hano ni ibintu bya danja ahubwo wowe reka nkubwire ni amakuru ashyushye ahubwo wowe mbwira ngo urampiki ahangaha ureba utarambwira n'inkuru ushaka kumbwira aha iyo nkuru ni nziza bya danja kambwira twumve kari akana karagukunda akahe kana ahubwo mbaza ngo bimeze bite aya makuru aragurwa heza urajya nkwishyure yago ko ahubwo ni imbere cya kuko kariya kana mbaza ngo niriye zina nakugurira itsima nituba turi ku ishuri hasi itsima rimwe se ndetse ushaka agapaki handa wangurira nk'atatu mwana ngaho mbwira rero twumve kari sawa kariya kana kami aragukunda Kamika ntago nakubwira ngo wenda ngo ntago kankunda ndabibona cyane ukuntu kaba kanyirebeshwa kisekesha urumva mpita mbona ko ari ukuntu ako mika buriya mbona nanone wapi nase ubwo ubundi uba uri kwigira ibiki uteganya kumuzana se ahubwo wowe ibintu burimo ngiye birancanze mbo si ubu urabizi nyine turakiga ako mika ukuntu yitwara si byo imico yiwe pe ntabwo njye nyemera mba mbona ari iy'ibira oya kariya kana karagukunda ahubwo wowe ibintu burimo wazariye wagakwiye ukabwira nawe ukagataka nkagataka ariko si ubundi reka nkubwire kara ibintu ibi bihe turimo uri kubibona ntabwo ari ibihe byo kwirukanka mu bakobwa si byo urabona ko nta egizami zegereje umuntu acunze nabi imana yanasibira wasibira ariko se wowe ibintu urimo wagira ngo uteganya kumuzana cy'umwana musaza ibindi burimo Nasi uteganya kumuzana n'ubundi ntagikwe duteze ntagikwe nyine ibyo ndabyumva ariko nanone ntago wavanga ibintu byo mu ishuri ngo bivange n'abakobwa bacabiranye noneho abantu nka bariya baba bameze nk'uturara byemera akazi ariko kwiga ariko nyine nawe koresha vuba vuba ibiramo n'ibizami birabura ukwezi ubundi mbigenze ne burya umwana nyine birangiye ehe ngo ngire ne ariko ibyo bintu uba uri kwigira ni ibiki shakusha wowe buriya mwana ntabwo ubizi ubu se muriya nkamutera aya wanamenye akantu ukavuga ko atari wowe bakagufunga gihamyiriye se ni iyaho ribu ntabwo uzi ko yaje ubihakanye kubihakanye biragoye mwana ngaho nawe umva izo nama uri kuza kungira uzi kurya abana n'izo warunzaniye hano none yari hagariza ariko karakana karagukunda nawe ugerageze kuba nkunda bwo arankunda urumva ariko njye ntabwo mukunda reka nkubwire rero umwana urumva wenda kumva njye ikintu nari nkubwiye nari nkutumijeho kugira ngo uze tuganire n'ahantu nubwo wafetse kariya kana karantumye karagukunda cyane rwose ahubwo wowe capurisha vuba vuba urya umwana birangire ni ukuvuga ngo wowe uri muri bizinesi ntabwo ari bizinesi kariya kana karagukunda karagutumye uraje uranye sikoroka nzakugurira amandazi nawe uragakunda njye ntabwo mukunda kata shaka urya umwana musaza ibindi uzaba ubizamo nyine ni na keza ariko imico yako nicyo kibazo ase wumva nawe uri gushima mu karakana n'ukuri kara reka nkubwire rero si byo kabisa reka tugende si byo se nta kibazo kuzambwira mu rugo ntabwo buri sawa kandi urakoze cyane kuri izo nama ugiriye sawa rero ubwo n'aya matsima yanjye uzayibuke izi nama ariko ni iz'ububwa ntabwo ari iz'ububwa izi nama zagufungisha urazizi zari gerageza ntari uzambwira kutsize se kandi twazanye nese ko ndi kubona nta gahunda ahubwo ufite waje tukagenda icyari kikuzanye ni ukumbwira ibintu ugiye no kwishyuza oya karakana ndabizi ubwo yanakwishyuye bahe tugende ahantu ubundi warabwiwe n'ikimwa shere ukuri bwose ngiye ibyo nakubwiye na muhumesha ndashaka kuba umugore wawe byemewe n'amategeko bya burundu nibyo n'ukuri pe ndabishaka ushaka kuba umugore wanjye yego ushaka kuba umugore wawe nkabanze ngo ndi uwawe ndabishaka utankunda nasubu ntabwo si ko nkunda koko gute se urabizi no kubyirengagiza ntacyo nakora utanabigaragaza urabizi urabibona ndagukunda ni ikihe kigaragaza ko unkunda reka ugomba kubikorera bikagaragara ukabigaragaza no mu maso yanjye nkabibona hari ubwo ujya umpamagara ukambura si na gahunda zose nkazirengagiza ariko nkavuga ngo ugereho ni uko nkukunda erega
ibyo byose ndabibona kandi ari kimenyetso kimwe nagusabye kugomba kubikorera ikindi uburyo dukundanura urabubona sibyo ndabubona ikintu cyose unsabye harwonjya gikwima ntabwo ukinyima ndabyumva ariko nanjye hari icyo nshaka ndashaka kuba uwawe bya burundu nkabanzi ngo ntabwo ndaza hano ngo ntongere ntahe ndi hano bwa burundu ndi kumwe nawe ihangane gatoya rero nkubwire ibintu nsabye ndabyemera ariko reka mbabura gato tuzabyigeho ibi bintu ni byo kwigwaho tukabifatira umushinga wabyo tukareba n'uburyo tuzabicishamo ariko nta n'impamvu yo gutinda urabizi ndagukunda hari undi ufite se hari undi ukwitaho nkanjye yego unyitaho ariko uyu mushinga ni muremure tugomba kuwigaho no kuwutegura ntakundi ndagukunda urabizi ntacyo nazakora ndashaka basi tuzakora ubukwe nkunda ubukwe cyane kandi ndi kumwe nawe ibyo byose tuzabyigaho kandi igihe cyo kubyigaho kirahari si byo ngira ngo ugire mpamvu urakoze cyane reka nawe ndagukunda urakoze ntuzacike intege basi ntuzagire ibyo wumva ngiye ndagukunda kandi ndashaka kuba uwawe ntabwo nzacika intege ushaka nkubwire rero umwana ukumva kunda mika mwana kuko uriya mwana umuntu wese yamwifuza mwana sha nyine pe mwumva kubona mukunda namukunda urukundo ariko umanza umenya ibingibi mwumva njyewe ntabwo nazanywe hano no gukunda abakobwa sibyo icyanzanye hano ni ukwiga sibyo ubuse ndamutse nsinzwe bwizami nasibira mu rugo nazababwira iki nazababwira ngo narasibiye kubera kuko nirukanze mu bakobwa aha reka nkubwire sha imboga zibona abana kabisa ibyo ngibyo urimo wigira nkamureke nta kundi aya mani reka kumbwira ngo imboga zibona abana ibi ngibi ndimo ntabwo ari ubwana rumva ibi ntabwo ari ubwana ndimo rumva kandi ubwo ngubwo nimba nyine ubwo ngubwo imboga zibona abana ubwo ngubwo bazamutware nyine ngo ndi umwana kandi ikindi cya kabiri sinakundana n'umukobwa twigana reka ubwo bwaba ari n'ubw'amani ubuse ni bangahe ahubwo uzi babikora kandi bakanatsinda kandi ntihagire n'ikintu babitwara babibangikanyije no gutereta se nyine abo ngabo barahari nyine bafite umutwe hazima agatwe kanjye rero kajyamo utuntu dukeya urumva rero nshizemo ibintu nk'ibyo ngibyo byose ntabwo nabishobora pe naba nkubeshya reka nkubwire rero si byo nukorera gukunda mika n'ubundi nta kintu waba kumukunda n'ubundi n'ibyo ngibyo by'ishuri si byo ukabigereranya wenda ukabigabanyamo bike ariko ukamwizeza ko unamukunda basi wenda nyine wowe kumbwira ko namubwira kumukunda ariko hari ikintu kimwe utari kurebaho uzi yuko reba nk'uriya mutipe wakunze uriya mukobwa nuza uriya sandirimbo sibyo ubundi uriya mutipe akarwara no gukora egizame ikamunanira neza ubu ngiye bimbayeho nka biriya bintu ngo nagiye mu nkundo nkata amasomo nkatandukira ibyo bintu ndakarekare wowe uzabitwaramo gake gake nyine nawe ntisobe ndakubwiye ngo ugende wirirwe umurota buri mwanya mva se ibintu byo gukundana ibitesha umutwe rumva subiza bitesha umutwe ntabwo rero nabibangikanye no kwiga amazi ubwo basi wenda uzabimubwire ariko umubwire ko muzabimubigira muri wikendi ngenda mubwire ko mukunda kare ndasobe ntubibona yuko aba ashaka kubikubwira ariko ukamwirengagiza ahubwo imana izamfashe ntaza hanabimbwire arakubwira ngo umutahere ntube uba ushaka kumwikoza nyine mba ndi kwanga yuko yanesha umutwe akatuma natigira amasomo yanjye uzihangane kabisa aya ntabyo kwihangana mwana nukuri uriya mwana aragukunda kandi cyane ibaze nsibiye ari aya nta kintu uzaba ahubwo reka tujye mu masomo mwana si byose ntari reka nkureke nari no kugukereza nshomoka nanjye reka mbe ngiye sawa mama mama ariko mukobwa ntabwo nakubwiye ngo ntukajye ubyuka unyabiza nk'ubu ngubu ubyutse unyabiza umbaza iki ntabwo ari wambaza si ubu mama kuba nguhamagaye nkoze icyaha reka nicare nkwihorere rero si ubundi ko mbona ubyutse wigorora wigoronzora warwaye inzoka wabaye iki maze muzira bibereye neza rahira
kwanda hano meza nk'umuntu uri kugise wasanga batarakadometsemo cyangwa winereje ariko mama ntukansense eh ubwo ndagushekeje ndese muri mwe niba ni bya bibwije arayitetse yabari bya uri guhuvagura mu ngo z'abantu wiri kujyamo urumva ibibwije nakurareshye ukiri mutoya nkandi ndakugukuza none sare singeze nubwo ubonye ko biguteye inzoka eh hagari wambazo mbwira ikintu ubyutse nyabireza muri iki gitondo mama akotisha make tuganire bindi bwo yibutse ko ngomba kuganira nawe nta muwe ngigufitiye aho igeze ubwo kujya nkora no mugo uri kunyumva mama ndaje musaburo bose ibyo ngibyo bisubiza aho bikuye uruhusa rwo kujya he uruhusa rwo kujya gusura abana twigana ariko hari wagira ngo imbwa zakurigase mukugo eh Nijyari uzumva kuri umwana hano mu rugo ukicara ugatuza ugasubira mu masomo yawe eh ah mama mbanize mbanize pe mbese reka nkubaze mu bana bose mwigana wiri gusura buri munsi ko nta mwana numwe ndabona hano mama tajye ntibajoje kubagara ibishyimbo ngaguhamagara ngo baje bakagusoza uri mu rutoki ntago nabuze icyo mara ahubwo avuga ko bakubonye micyohe barangije kugufata amatwi babanye ko nta bwenge ugira wakabaye umwana nk'abandi nawe wakicaye mu rugo ukamenya ko wageze mu rugo ugomba gusubira mu masomo ugafasha n'imirimo mama wawe uri kunyuma mama ushaka wanyihera urusa nkasura abandi bana njye nkaguha urusa ubundi se warusabye izi neza ko ndi buruguhe he mama ni mwiza namufasha amatwi ni umubyeyi w'igicucu nimusaba urusa arahita aruma njyewe he unzi igice ariko mama nagiraga ngo ningenda nkazagira ikimba uzamye hano n'agi kuba mubwiye ko ngiye nta cyankuze pe kandi umva mu rusa nkasura abandi bana ubundi se kare kose ujya kugenda ujye kuba n'indara kinani kwagenda gutambwiye ubu ngubu ni bwagutse kubimbwira wibimbwira n'ubundi nta nicyo biri bumarire uri kumva ndumva ibyo mvuze wakwe kunyerutsa nkigende umva mubwire mika umva nkubwira mwihanangirize nanize sawo kundeba kungeroza umaje kunera ikirungura neza neza burundu umaje kunera ikirungura cyavuye hakingeza aha ukureba ukunguko uri kumva ngiye ubu ngubu umaje kunera ikirungurira uri kunyumva kimaje kumva hanga hakingeza ha kingeza ha neza neza ntugumye kujya ugumya kunera iseseme uri kunyumva nta nubwo nkikwitayeho habe narimo uri kumva neza washinzwe uko kareba ngiye ntugumye kujya untera iseseme bisarakana nigendera uko kareba uko Cyari sawa. Cyari meze neza numvaga ari byiza cyane. Naryohewe wanshimishije nagukunze nanezerewe nagize ibihe byiza mu buzima bitabaho. Nabera rwose wanyohereje. Mbega ibintu byiza we. Nakoze nawe ndagushimira. Nari dari so. Nishimye cyane muri make. Yego. Naye nishimye ariko nyine ubwo twashimishije. Nawe ugomba kunyemera kari akabazo. Yego. Yego gukemura akabazo hajya nakayishiri. Sheri sinakubwiye ko murumuna wanjye bamurukanye ku ishuri. Ubwo urumva ko nyine amafaranga pe. Ariko sheri. Kwa Tom wahabuze iki koko? Ntacyo. Na rwose nkubwiza ukuri kiriya kintu sabye ntacyo ntagukorera cyane urabinyemereye ndabikwemereye rwose urabinyemereye cyane urakoze cyane shabire bana shabire kandi ngukunda nanga ngira nkugire rwose urakoze cyane nkunda ku bintu byose urinyemurira yego Dicurambaze kirubura cyakumbaze. Kati bizi bitondi wo. Ibikize? Ha? Ebe. Ni nakubwiye mbiki. Gusiki byo gukorera. Cyo kwa lale. Tubura muri kino gihugu. Turumvikana. Ako nturi igisaza. Ah wa wa. Rare rare ubonde nebe. Wa. Kati.
Tabona wirirwa muri bra biboro ngugire ngo nakuranze ngaho mbwiye ngibiki bari abantu bari gukina nabo wabo bazi cyangwa ntabwo bazi ntabwo bazi usko bamaye imisi yo guhita nkurangiza nkagukuraho ngo wowe se oya noneho ubwo indege jewe nyine nyine ndangize bani kumva ari imikino ndimo cyangwa kugwa amafaranga utiva muri kino gihugu gende burundi ako ubona nkunda amafaranga cyane kuburyo ngiye ushobora kuma amafaranga hepi nkava muri iki gihugu cyakuzereka ngo ubwize ukuri ntaho najya pe ndahunga se mpunge iki ndahunga nakoze iki ngiye murabura guhunga mwebwe bagizi bana abirwa muhemukira abantu cyakuzereka nkubwire sibyo n'ukuri grafrere ndahunga igihe kirakigaho urumva Nana gitanga no muri bibi mwese bakanabafunga. Asifite ukunda ubuzima bwawe. Ubuzima se ni. Ubuzima wowe usufite ubuhe mana. Biranambabaje cyane birambabaje kumvaga n'ibigambo cyajyaga kimbwira kirakigaba. Kintuka grafe. Ati gusa cyakoze ushobora kubukina n'abantu harutazi. Zandakaze. Urumva amahoro yanjye ndiruzanyu nazanze. Kindi mbashakaho naje mu mpereza amahoro nigendere sibyo uranengushye kuryo utabyumva kabisa cyangwa uri kumva usiga ukina n'ubuzima sha eh sigo kina n'ubuzima akupeti umva ubwo nkubwiye ndekura sigaza ubwenge yutandekura sigaza ubwenge harakuze Wamva nkubwire vugire ni inama sibyo nokushira iburu waje vuye Akosisha usige ubone uryo ukaryama vuyemo ukaza mu rugo Okay wundi nta kindi vugana nawe urafata amafaranga cyangwa ntabwo yafata Mane reka wikomeza kunyereza urabona buranije Ntabwo nkeneye kugera mu rugo mu gicuku sibyo Yerekana igendere Ugumane boro zanyu urumva Ntaje nigendere sibyo Oya sinkubwiye kuva mu gihugu kabyanga. Subyanze? Ashanda byanze. Okay, sawa rero. Ubwo ibindi bintu bizakurikiraho ewana kabisa. Nge nawe ntabwo tuziranye. Ntabwo tuziranye. Sawa ntari bishaka. Namba bari nashaka Karim. Tema. Meze bite se? Nsawu. Yachamase. Yachamase. Bite se wo? Nsawu man. Meze neza? Shabzi yorere mani ibibazo mwana. Kabisa ndabibona kuvusa n'umuntu ufite ibibazo. Ibibazo byo ntibyabura mani, ibibazo byo ntibyabura kabisa. Bagari kugaragara, sinzi nibuze n'abantu baciye hano, abantu baciye hano ndababonye. Kareka nawe ubona nese. Mani kwiteza abantu n'ibibazo ufite ibibazo. Abyiyorere mani we yagahinda k'inkoko kamenwa n'iki yatoreye mu mani byiyorere wewe ndi nta kintu wawe ko nabyumva se mani ako byabyo byose birarenze kubona umuntu ari hano n'iki ucecetse ntuzi n'abace ntuzi ngo biri kugenda gute n'umujinya mani ibyo tubyihorere mani usundi wari umaze iminsi ubahe mani ya ndahari twaraburanye kabisa twaraburanye ariko ndahari nibereye kwa bose Usko duherukana muri ya misiyo mani tujya Vietnam mani. Eh cyagiye mani ko biriya bintu byari woje. Oh mani. Eh ndi kwa boss rero ubwo twaburanye. Kwa boss Toms? Yes. Nundi. Uriya mugabo noneho mana yaje. Eh ari nazo ari nazo. Yaradufatishije kweri. Yaradufatishije. Nanjye ubu niho ndi mani kuko nyine ndabyumva uri kwa Tom nawe ipinduye naryo. Yes, ibiceritse nicyo kitubesheje hariya mani. Nta n'ibindi n'ibiceri. Fasta. Amafaranga turayabona ariko ni ibibazo nyine yaguye mu bibazo yanahuye n'ikibazo cya murumuna wanjye cy'ishuri ibintu by'ishuri ndanje so bize mani twiga byari danje yaguye mu bibazo ariko nari bitu nari bi
twanajyana tugafata n'agacupa ariko mani umva mfite ibibazo mfite ibibazo cyane ibibazo byo byiwe kubibona ni iki n'ukuntu tuvuganye urukuruza cyane ubundi kiya cyane mana yakiya cyane mana yanjye ikihese ki byiyorere mani tubyiyorere kabisa n'undi nta kintu wamfasha urabizi ndakwemeye ariko yiwana mani hari ikintu nyenze abantu harimo akantu tu mani tubyiyorere ariko ushatse wabitunga ukabyirengagiza n'ubundi ntihahandi tu mani nyine hari ikintu nyine biba bishoboka kukirengagiza ko nyine mani kukirengagiza wapi mani biba akazi kabisa ese mani mani ntanubwo ari byiza kugira ikibazo nk'icyo kikuzana hano ukabona abantu bose bari kubibona n'urangiza ubimishe mani ushatse watekereza neza tuzakurana kenshi ushatse wanyizera urabizi twakoranye byinshi pe subizi se ndabizi nyine nawe niyo mpamvu wanyizera kenshi twanyuranye ariko mani iyo reka nitubi n'ibi bigera kuri inosije mani tube tubiretse mani tube tubiretse kabisa aka hantu mani aho hantu harimo akantu mani tube tubiretse mani byihorere ko kiya cyane n'ubundi ariko mani tubireke tubireke kabisa kandi kubibona uri gushaka kuza ubundi ukagenda ibyari byose ntago ubwo nyine tunago washatse kuba open kuri njye ariko mani ntaribi niba byakunda tugende twifatire kamwe wenda nibyo bibazo byashiriranye tunaganire ewana kabisa mani ntaribi tunaribi tugende mani twe tunafata kamwe ndi bibazo umuntu afite byanagabanye kwa mani ntaribi twigende twende mani Nyumvira n'izina ry'Imana. Reka reka reka, byo ntago bishoboka. Umuti wanjye. Ibyo bintu ntago wabimbwira. Yanga kuvamo. Oya oya oya. Oya rwose. Oya oya. Ngo yanywe uyu muti nabi. Yawunyweye nabi. Oya. Abandi bose ndawubaha ngo pyu. Mu ijoro rimwe. Kaba kavuyemo nyine. Oya. Mwebwe Oya ntago nabyemera ibyo bintu. Yawunyweye nabi. Njyewe umuti wanjye ndawizeye urumva ahubwo ukurikirane neza umenye uko yawunyweye ushobora gusanga yarawunyweye igice cyangwa akanywa amasaha ntamubwiye kwa muganga ni akazi kanyu ubwo murapfuye murashira oya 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 nta muntu ujyayo oya ntabwo ajyayo ntabwo ajyayo ntabwo ajyayo ahubwo mwebwe ikintu mugomba gukora mumpa andi mafaranga nkaza nkawe uba mubahera mubanze nyine munyoherereza amafaranga kuko awunywa shyira amafaranga kuri mobayiro nyine ubwo wabaye imfabusa byarangiye gusa wowe nta kintu ntubyumva se nyine arahitwa muyame yose nyine mwohereza amafaranga yuzuye yego niba mutayohereje mu byihore nifitiye ibibazo namwe mwinesha umutwe muri iri joro mwana wanjye ko nkureba ukanshisha ifaranga urirutishije kwiga uraruwe n'irahari
ry'abagabo ubona amahereza arayahe ite kuntera gahinda.